ukuboko by'Imana nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi bifuriza ngo amahoro y'Imana nakomeze bane namwe. Twongeye gushimira Uhoraho uduhaye umwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ni ubutumwa butambuka mu kiganiro hari ibyiringiro bukagegezwaho nanjye Ineza John. Dushimire Imana Data kwese uduhaye umwanya mwiza wo kongera kumva ijambo ryayo. Ntabwo byavuye mu bushake bwacu, ahubwo ni Uwiteka wongeye kutugenera uyu mwanya. Nahabwe icyubahiro. Reka tubanze dusenge Imana hanyuma tujye tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye mubyeyi wacu, turagushimiye mucunguzi wacu, tugushimiye ko uri mwiza kandi ibyo tugambireho ari ibyiza. Uhabwa icyubahiro, umurengezi mwiza. Wakoze kongera kuduha akanya kugira ngo twumve ijambo ryawe. Ngwino wongere utuganirize, kuko ijambo ryawe ni ubuzima. Ijambo ryawe ni imibereho ku buzima bwacu. Mukunzi mwiza, ngwino utuganirize, tugiye twakira ubuzima biciye mu ijambo ryawe. Gereka mpinduka igikoresho cyawe muri kano kanya. Icyubahiro ni icyawe, ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye. Amen. Ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto. Turaza kuba dusoma ibice bitandatu, turasoma n'umurongo wa 17. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, ibice bitandatu, umurongo wa 17, baravuga ngo: ariko uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe. Ariko uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe. Imana yacu nihimbazwe kandi nihabwe icyubahiro kubwira ijambo. Turi ku munsi wa gatanu, umunsi tuba dufiteho amasengesho. Mwibuke dusenga mu cyumweru cya mbere cyangwa se uwa gatanu wa mbere w'ukwezi, ndetse n'uwa gatanu wa nyuma w'ukwezi. Rero tuzaba dufite amasengesho n'ubundi uyu munsi, aho dutangira kuva saa 12 za mu gitondo kugeza saa 10 za nimugoroba, umuntu agakoresha isaha y'igihugu arimo. Hanyuma tuzaba dusengera mu ntego ivuga ngo kwambara imbaraga zo kwifatanya na Kristo Yesu. Imana cyo nishimwe cyane. Dukeneye kwambara imbaraga zo kwifatanya na Yesu Kristo muri kino gihe, kuko ibicantege ni byinshi. Ibituma abantu batandukana n'Imana ni byinshi. Ibirangaza byabaye byinshi. Ibikura abantu mu bwiza bw'Imana ni byinshi. Ariko jyewe nawe dukeneye kwambara imbaraga zidufasha kuguma muri Yesu Kristo. Imana cyo nishimwe cyane, kuko birakwiriye ko niba dukijijwe tubasha kuba twambaye Kristo Yesu, kuko niwe wenyine tubasha kwigiraho byose, niwe cyitegererezo. Rero kwambara imbaraga zo kwifatanya na Yesu Kristo birakwiriye cyane, kuko ijambo ryambwira ngo nta wundi udushoboza muri byose usibye Kristo, ngo niwe udushoboza muri byose. Rero dukeneye kumwambara kugira ngo tubashe kugenda muri rugendo tumeze neza, kuko abantu baguye mu nzira cyangwa se abantu barangaye mu nzira, abantu babaye bahagaritse gato, reka nkoresheje ijambo, cyangwa se abantu babaye babivuyemo ni benshi. Ariko birakwiye ko jyewe nawe kugira ngo tubashe kuguma muri Kristo, nuko dukeneye kwambara izo mbaraga, dukeneye guhabwa izo mbaraga, dukeneye kuguma muri we, kandi nta wundi wadushoboza usibye Kristo wenyine. Rero dukeneye kugira ngo dusenge, dukeneye kugira ngo tube imbere y'Imana, dukeneye kugira ngo tumwumvire, kuko bisaba undi mutima bene Data gukizwa. Yesu niwe avuga ngo ushaka kunkurikira nikorere umusaraba nkurikire. Bivuga ngo kugira ngo ubashe kuba muri Kristo, menye neza yuko n'ukwiyanga n'ugufata umwanzuro, ugahindukira ukava mu bya kera, hanyuma amara kuva mu bya kera ukabasha kuba muri Kristo Yesu. Kuko ntabwo ushobora kutwakeza abami babiri nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo tubashe kujya mu by'isi hanyuma tukongere tuze kuri Kristo bikunde, ahubwo ibyo dusabwa n'uko duhitamo kimwe hanyuma tukabasha gufatanya cyangwa se gufata umwanzuro wo kuguma kuri Kristo. Rero umurongo wa 17 watubwiye ngo ariko uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe. Mwibuke neza yuko kugira ngo tubashe kuba turi muri Kristo cyangwa se tubashe kuguma muri Kristo neza, nuko tubasha kwifatanya nawe, nuko kwemera, tukagira ibiri rambira ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Imana dufashe cyane. Bivuga ngo kugira ngo tubashe kuguma muri we, tugomba kumwigana, tugomba kumwigiraho, kuko dufite ijambo ry'Imana, we muyobozi ubasha kutuyobora. Rero kugira ngo tubashe kuba abakristo bashyitse, nuko twifatanya na Kristo Yesu, nuko tumwigira, nuko tumugira icyitegererezo muri byose. Kuko hano hanze hari ibitegererezo bitandukanye, hari ibitegererezo bigutwara mu bintu bibi, ariko Kristo niwe wenyine icyitegererezo kibasha gutuma ubasha kuba mu mwanya mwiza, ubasha kuba unezeza Imana, ubasha kuba igikoresho kizima, kandi ubasha kuba umukristo ukize, kuko n'andi hantu tubasha gukura imbaraga usibye kuri Kristo Yesu wenyine. Imana idufashe cyane. Hari indi jambo hano mu Baroma ibice 13 usomye umurongo wa 14 navuga ngo ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo, kandi rimuhe urwaho imibiri yanyu ngo
ibone uko ikora ibyo yifuza kugira ngo tutabasha guhurwaho imibiri yacu gukora ibyo yifuza nuko tuba twambaye Kristo kuko nta wundi ubasha gutuma tunesha nta wundi ubasha kutuneshereza nta wundi ubasha kutwereka inzira zikwiriye usibye Kristo wenyine mwene data ndakwifuza kugira ngo muri kino gihe tugeze mu kigoye igihe cyo abantu benshi barimo bacika intege igihe abantu benshi barimo basubira inyuma igihe abantu benshi barimo bicuza impamvu bamenye Yesu kuko hari ibyo baje bakurikiye bageze iyo basanga ntibabibonye bitewe n'irari bari bafite ariko kugira ngo tubashe guca muri ibyo bihe byose bigoye nuko tubashe kwambara Kristo nuko tubashe kuba twomatanye na Kristo kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye tumaze gusoma birasabwa ko rero tuba amaso birasabwa yuko tudacogora ahubwo umunsi ku munsi urushaho kwegera Kristo wifuza kurushaho kumumenya wifuza kurushaho kumenya inzira ukwiriye kunyuramo kandi wifuza kurushaho kurwana intambara yo kurisha kuko Satani wewe ntabwo atuje Satani wewe ntabwo arangaye mu gihe abana b'Imana barangaye Satani wewe ntabwo arangaye icyo dusabwa no kugira ngo tugume imbere y'Imana dukomeze dusenga Imana kandi twambare Kristo kugira ngo ariwe ubashe kudushoboza muri byose kuko niho tubasha gukura imbaraga rero tuza kuba twinginga Imana kugira ngo yongere iduhe izo mbaraga zo kugira ngo tubashe kumatana nawe kuko hari benshi baciye muri iyi nzira abandi bayivamo abandi bayigwamo ariko birakwiye kugira ngo tubashe kuzasoza n'urugendo rw'amahoro nuko tubasha gusenga Imana nuko tubasha kwinginga Kristo kugira ngo aze atwambike izo mbaraga zo kugira ngo tubashe kuba tuba mu mwanya adushakamo Imana idufashe cyane ndakwifuriza rero kurwana intambara nziza ndakwifuza kwambara Kristo ndakwifuza kwambara intwaro z'umwuka ndakwifuza ko umwuka rero twahawe nk'umufasha arushaho kuza kuganiza ndetse no kukwereka ibikwiye mu gihe gisa n'iki ngiki reka rero dusenge Imana n'uburyo bw'iri jambo hanyuma umwuka urushaho kudusobanura ariko tuze gukomeza twinginga Imana kugira ngo iduhe izo mbaraga zo kugira ngo tubashe kuba muri Kristo uko bikwiye ntabwo twabasha kubyishoboza kuko ibiturwanye ni byinshi bivuga ngo abo turwana nabo ntabwo ari inyama ntabwo ari abantu b'inyama n'amaraso ahubwo ni imyuka y'abantu bo mu kirere n'ubwami bw'umwijima rero bivuga ngo kugira ngo ubashe guhangana nabwo cyangwa se ubashe kuburwanya ntabwo wagenewe nyine kubyishoboze ahubwo ukeneye kwishobozwa na Kristo kugira ngo aguhe ubwenge akungure ubwenge akwambike imbaraga ndetse akwereke n'uko ukwiye kwitwara Imana igufashe cyane reka dusenge Imana hanyuma umwuka wera ushobora kudusobanura turagushimiye umubyeyi mwiza kubwira ijambo rundi duhaye dushoboze mwe mu bana dushoboze duhe imbaraga ba mu ruhande rwacu mukuzi mwiza twambike imbaraga kugira ngo tubashe kunesha iyi si umubiri na Satani mukuzi mwiza ndetse kugira ngo umuntu wese umusirije ijambo muri kano kanya mwami umugirire neza kandi reka uyu munsi mwami twongere kwambara izindi imbaraga zidasanzwe mu izina rya Yesu Kristo mwami buri muntu wese mana uri imbere ya muri kano kanya umugirire neza kandi ubushoboze muri byose mwami urakoze rero icyubahiro n'igikuzo kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo seze nizeye amen. Imana akomeze bane namwe umugisha w'Imana ukomeze ube mu buzima bwanyu mwakoze kuri iki kiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro bigezweho nanjye idesa cyo ndabifuriza umugisha w'Imana ukomeze kugubwe neza kandi abifuriza kuzagira weekend nziza kandi abifuriza kuza kugabana umugisha uko imbere y'Imana kuko biramwe ngo ntabwo Imana ishobora gusezerera umuntu amara amasa mu izina rya Yesu Kristo rero ndabatirukiye muze kuza kugabana umugisha uko imbere y'Imana uyu munsi ugubwe neza muri byose shalom shalom.